Nabasuhuje ikaze nanone kuri Birakoreka. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Ku bantu bakunze kujya mu bizami bitandukanye bagatsindwa, hari ubwo bageramo ibyo bari bazi bakabyibagirwa, birashoboka cyane. Hari n'ubwo ushobora gukubitana n'umuntu wenda mugasuhuzanya ukamubwira uti ngiye mu kizamini cy'akazi, agasigara kubita agatoki ku kandi akagenda akagira ibyo akora na bya bindi wari uzi bikaguruka cya kizamuka gitsindwa. Hari n'ubwo ari abantu bafite ikintu nakwita nk'iki, ni nka karande, kuko buri kizamuka uzi cyose uragitsindwa kandi ubizi. Noneho wanagitsinda byagera ku musozo akantu gato cyane kagatuma utaboneka mu bandi cyangwa se batakuvuga mu batsinze, kandi mu by'ukuri wari watsinze. Ni ibintu bitandukanye bibitera, nshuti zanjye. Hanyuma rero tugiye kubigenza gute? Niba ugiye mu kizami, nshuti, aka kantu ntuzakibagirwe. Ikizami uko cyaba gikomeye kose uzagitsinda kandi n'akazi uzakabona, ahubwo ntuzakibagirwe. Kandi misubiremo kandi misobanure neza nyabuneka. Ikizamu uzagitsinda bitewe n'ibyo ufite mu mutwe n'ibyo uzi. Bakubajije ubu urabizi, urabisubiza, urabitsinda. Noneho za nzitizi zose zatuma utabitsinda wibagirwa, muzi ko no kwibagirwa nabyo ari karande, birashoboka cyane. Noneho wibagirwa no kujya gukora ikizamini cy'akazi ko mu ishuri se utibagirwa, ko mu ishuri ufite bilete ya mbere, ufite amanota menshi, ufite amanota y'icyitegererezo. Nyine abantu bahora bazi ko uri umuhanga, ko kugira ngo uzatsinde ikizamini cy'akazi bikagorana. Aha rero icyo kano kantu kari budufashe ni ugutsinda ibyo dusanzwe tuzi, ibyo twari bubone, ahubwo noneho hakavaho cya kintu cyari gutuma za nzitizi ziba kugira ngo cya kindi twari bubone ntitukibone. Turabigenza dute rero? Niba ugiye kwinjira mu kizami, mbere na mbere banza wumve ko ugiye mu kizami, banza usenge Imana ibane nawe, kuko ibyo dukora byose murabizi, tutashyizemo Imana, tudashyize Imana imbere, tutizeye ntago byakunda. Hanyuma imiti yo ikora ibyayo, ariko kwizera hejuru nyabuneka. Twagiye rero twe gutinda. Niba ugiye kujya mu kizami, genda hakiri kare, we gukererwa, ugende ufate umwanya, ufate iminota uruhuke, wumve icyo ugiye gukora, kandi wumve ko utagiye gupfa gukora ikizami. Ntago ari urupfu, nuramuka ugitsindwe cyangwa se niba kunyanganya, uzabona n'ahandi ubwo ntihaba ari ahawe, icyawe ntaho kijya burya. Umwanzi yego yakuriganya icyawe, ariko biratindura ukakibona. Turabigenza gute rero? Genda wenda ni nk'ahantu basaka. Kano kantu ngiye kubabwira bashobora kugafata. Niba ufite umusatsi cyangwa se nko ku bantu badafite umusatsi, ashobora kubigenza gutera kanumve. Ku bantu bafite umusatsi biroroshye cyane. Ndimo ndashakashakishiriza abantu badafite umusatsi ubu, hari ugiye kumbwira ngo nese ngo kuki waje utabiteguye? Nabiteguye di. Ufata agasumari gato cyane, gato, bisubiremo gato cyane ku buryo undi muntu atakabona, cyangwa se oya ntihagire umuntu ukabona. Nurangiza ugaseseke mu musatsi, mu mutwe nyine, ufata gasumari gatoya ukagaseseka mu musatsi. Ubwo ku bagabo biyogoshesha cyangwa se abasore bakamaraho burundu, kandi n'ahantu mugiye mukaba mutari bwambare ingofero, uragashyira inyuma y'ugutwi. Ni gato cyane, tumwe duto cyane, uragashyira inyuma y'ugutwi, ntihagire ukabona, urisura. Mukurikirane rero ukuntu bigiye kugenda. Ni ukuvuga ngo impamvu navuze ngo nk'ahantu basaka, uramutse ugashyize mu mufuka, si ubwo wavuga ko ugiye kukamaza iki, byaba ari ikibazo. Uragashyira mu musatsi, ahubwo no mu musatsi bazajya bahasaka. Noneho ugende mu kizami, ntugakuremo utaragisoza, urarindira kikarangira. Cyamara kurangira wanasohotse wageze no mu rugo, ukaba wabona kugakuramo. Hanyuma ku muntu wagashyize inyuma y'ugutwi, nawe niko biri bugende, uragashyira inyuma y'ugutwi. Nyabuneka shaka gasumari ku buryo nta muntu uri bukabone ku buryo akagukura akavuga ngo yengo iki ni igiki. Noneho ukaharekere mpaka
ugeze mu rugo uzagitsinda akazi uzakabona uzambwira. Mwakoze kubana nanjye, kunze ibyo mbagezaho, kora subscribe, like na comment, sharing no ku bandi. Ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha.